bitakwira nawe aheruka kubyigamba ko yahagaritse indege ija mu Minembwe iriya agence yari yatangiye ngo ni Minembwe wat yakoreraga kuri Goma yajanaga ibiryo n'ibiki aho baje kuvuga ko ntabwo ari ibiryo itwaraho gutwara imbunde n'amasaso ndetse ubu navuga ko imaze kwinjira muri side kuko Kanyabayonga ubutaka bwayo bugenda bukora hariya za Lubero winjira muri Sidi Kivu so amakuru dufite uyu munsi ku minsi 3 muri iki gitondo nuko Kanyabayonga ha umuntu bamusanze yiyahuye mu nzu afite igishora mu ijosi bivuga kuri abiyahura nyine umuntu akareta leta kugeza apfuye imiryango irakinze hariho amakari n'ibindi yateguye yaki nimba ariko byagenze nta handi hagaragara ko umuntu yo baciye mu idirisha cyangwa mu gisenge yaba yiyahuye of course tugaruke Uganda kuri aba bantu bahiriye mu nzu bo bavuze ko ari inkongi y'umuriro siriku yabaye amashanyarazi arabafata tuje ku rupfu rwa Major Thomas Thomas ni umumajoro mu bwoko bwa Nyamurenge wakoreraga Police Nationale Congolaise witabye Imana muri no minsi ishize aguye muri Demiape Kinshasa Shuti mwese mudukurikirana aho muri mu bihugu bitandukanye mwebwe abumva ururimi rw'ikinyamurenge n'ikinyamurenge cyangwa n'ikinyarwanda n'ikinyamurenge ariko byose barabyumva ikinyamurenge kirundi igihangaza abanyarwanda barumvamo ikinyarwanda abarundi bumva ikirundi none abanyamurenge barumvamo ikinyamurenge nabaha muri Tanzania afete abahema hari muri Uganda abanyamasisi n'abanyejomba n'abanyabwisha hari muri Norokivu ndifuza ko mu minsi tuzategura ibiganiro bizaba bisesengura bikururujijo mu bantu kugeza kuri none tuzi ko tuzaba tugaruka tubatse ikinyamurenge n'ururimi abanyamurenge bavuga ikinyamurenge cyangwa bavuga ikinyarwanda kuko kugeza kuri none birimo confusion tugomba kunonosora abantu bakamenya ururimi tuvuga ariko reka twakira abantu bumva ururimi abarundi abanyarwanda bose baba bumva natwe twumva indimi zabo kuko birenda gusa biri hafi aho ngaho tubahaye ikaze muri ano makuru turi ku minsi 3 y'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'ibihumbi 2024 kuko bisanzwe ni mu makuru busesenguzi tubanza kubiseguraho hari haciye iminsi tuta baha makuru ya buri munsi bitewe n'umwe muri twe dukorana muvandimwe bya Mungu Etienne kuva kuri Mandemand TV bari wabuze umubyeyi rero hagiye haba imihango yikiriyo nk'uko mubizi mu muco wacu turangwa no gutabarana kumuba hafi ariko kuri ubu bikaba byararangiye tunamwihanganisha Etienne pole cyane ya murakoze cyane hanyuma nanone ubu twagarutse kandi tugarutse noneho dufite amakuru menshi hari amakuru menshi yagiye aba nyine turi muri ibi bihe tuzareba uko tugenda tuyagarukaho tuyabazanira ariko tuyasesengure kugira ngo mumenye ukuri mu makuru uyu munsi rero turabaha update ariko kandi turi kumwe na bagenzi banje muri ikiganiro jewe nitwa Bonfise Gapangwa muhumure kuva kuri radio na televiziyo BMC ariko bagenzi banje nabo reka babanze baramutse hanyuma twinjire mu makuru y'uyu munsi arimo avugwa hirya no hino cyane cyane mu gihugu cacu ni bya Mungu Etienne kuva kuri Mandemand TV televiziyo yanyu gusana ibyangiritse nkuko mugenzi wanjye yarabivuze tubaha ikaze muri ubu busesenguzi ariko kandi namwe muzo mubigaragaza hariya muri comment ibyo twemezanya uko tubyumva niko tubivuga ariko kandi ibitekerezo byanyu nabyo biba bikenewe nanone kandi nanje amazina ni Muvunyi Steven kuva kuri MM TV 1 undi munsi andi mahirwe kaze mu kiganiro reka dutangire tubabwira ko nubundi undi munsi abarandi mahirwe abataguwe neza kugira ngo abe comforted kuko ejo bashobora kuba bameze neza batishimye bakishima nifuza ko amakuru hari uyu munsi ni menshi hari amakuru y'imirwano y'intambara hari amakuru y'abantu bafunzwe Kinshasa umuheruka kwitaba Imana Major Thomas turi buze kugarukaho ariko nagira ngo tugaruke ku mpfu zikomeje kuvugwa hirya no hino mu bantu bacu abanyamurenge kandi kubera ko inkuru y'ubushize twahereye
kumubyeyi wari witaje imana hano na Yoruba abantu bayumva gutandukanye ndagira ngo abantu babanze bamenye akazi k'itangazamakuru n'inshingano zacu bamenye gutandukanya amarangamutima n'itangazamakuru kubera ko abantu bumva ubutari ku muby'ukuri twebwe twemerewe ijana ku ijana kuvuga amakuru ayariyo yose cyane cyane ibintu by'impfu bigiye bisa nkaho ari banga rimwe na rimwe mu muco wacu akaba bitavugwa ariko mu nkuru twakoze abantu batwumve cyane ntabwo twari tugamije gushinyagura cyangwa gushaka views abavuga gutyo na bafite ubujiji mu itangazamakuru ubujiji ni ukutamenya ariko umuntu uzitangazamakuru twagiye tuvuga dushingiye ku byo twabwiwe haba kuri tele haba ku bavandimwe ariko kandi mu by'ukuri twifatikanyije n'abariya babuze umuntu kandi turavukana twese nubundi muri uwo mwuka impfu zirakomeje hirya no hino uyu munsi tuvugana aharejo ku minsi ibiri niyinga mu gihugu cya Uganda haguye kandi abandi banyamurenge hariya muri Mbarara ayo makuru sinzi ko mwayakurikiranye yagiye agaragara no kubinyamakuru n'abagabo babiri baguye mu nzu nyuma y'inkongi y'umuriro ubwo turaza kubyinjira muri ico kiganiro dusesengura wenda tunarebera hamwe ibyiri accident ndetse twihanganisha n'imiryango y'ababoza babo ndetse kandi ni rupfu kandi rwabanjirijwe n'urwundi mubyeyi bisa na biryo waruvuye kuvuga by'umubyeyi waguye muri Kenya yiteye icuma twabikozeho inkuru waruvuye kubivugaho mu by'ukuri abantu bagiye batwandikira message atandukanye nyuma y'ira nkuru twakoze ariko kandi nagiraga nibutse wenda abadukurikiye amakuru tuvuga hano ni yayandi muvuga mwicaye iwanyu mwibaza ngo umuntu yishwe niki mukabitangaho ibitekerezo uburyo nyine biba bimeze muri uwo mwanya gusa nuko twe tubishira mu kinyamwuga tukabikora nko mwitangaza amakuru ariko kenshi usanga n'ubundi amakuru turi kuvuga ni yayandi ntamwe muwa muri kuvuga harya mwahagaze mwaje ubundi slogan itangazamakuru nimbone ya rubanda abatari hano bibaza kuri ibi niba turi itangazamakuru tugomba kubamurikira tukababwira ati bimeze gutya na gutya tukabikurikirana niba hatari ukuri kurimo bene bacu bazareka no gutinya itangazamakuru kandi kutatwegera ngo banaduha amakuru nico gihe tuzakora amakuru akavuga ati bari abanyamakuru babivuze gutya ariko mu by'ukuri turi ready kuza kandi akunyomoza gutyo adashobora kuza ngo iwe guheze ukuri kwa rero kandi umunyamakuru utamuhaye amakuru aguhayo we afite ariko kandi umunyamakuru umuhaye amakuru ariko kandi banibuke ko kuryo uba wicaye mu nzu nyamavira umuntu akagutelefona ari bugande uwo muntu yishwe niki ukamubwira na makuru n'umuntu ubutanze itandukaniro gusa nuko twe tuba tubikora nk'akazi rero narimvuze ibyuriye mudamu waguye mu gihugu cy'u Rwanda nanone kandi basanze bimeze bite ahubwo mbere ko tuja kuri uwa Uganda nanone kandi nawe ni urupfu navuga kuko ari urupfu umuntu yavuga ngo kwiyambura ubuzima ubwawe wenyine muzukuri turihanganisha ibyo bita kwiyahura kwiyahura ndetse nanone kandi twihanganisha abanyamurenge muri rusange abaturanyi biwe ndetse n'abanyamuryango mu nkuru zagiye zivugwa mu makuru twagiye tuganira na bamwe bari hafi na nyakwigendera cyangwa se babanaga mu buzima busanzwe bavugaga kuko ni mu gihe umutware wiwe atari mu rugo yari yavuye mu rugo ariko bakaba ngo bafite abantu babagemurira amata buri gitondo bakamisha kurya abantu bakamisha hano mu mujyi noneho baraza barakomanga babura ubakingurira noneho bahamagara umutware bamubwira ko batari kubona ubakingurira ahubwo ati nimukomange umudamu arahari bakomeza gukomanga nyuma rero kubera kuko umugabo nibirya akenshi umuntu yaje gusiga cyangwa se umuntu yaje gupfa akenshi mutangira kwibuka wenda ibimenyetso bya nyuma byamuranze bikaba byakubwira ko atarameze neza cyangwa se bitunguranye koko ngo umugabo aza guhamagara undi muvandimwe aramubwira ati genda ugere mu rugo bari gukomanga babuze ubakingurira kandi madamu nabonaga atameze neza rero nibwo bagiye bahageze barakomanga biza kuba ngombwa rero nyuma yo kubona koko urugi rufungiyemo imbere nibwo bagize gute baciye urugi barinjira rero basanga ngo yafashe agashora akazirika hejuru ni ukuvuga ngo niba ari mu idirisha hejuru ahantu hari icuma cy'idirisha
wenyine basanga yinize muri ubwo buryo rero n'urupfu rubabaje turahumuriza umuryango ariko kandi ico twibaza kuri ubu ngubu kubera iki izi mpfu kandi hari igihe abantu muzamuje kumva mukumva abantu accident zabaye nisha abantu kubarwa mu accident ikindi gihe hano nkano Nairobi higeze kugera igintu cyo gusanga abasore baguye kwizamo kumva umuntu ngo yiciwe kwizamo doniho umuntu yiciwe he ugasanga nimpfu zigenda zisa iki rero nico kwibazwaho niba rukwiyahura abanyamasengesho kuri ubu bariye kugira ngo babaze imana ikicago caba cateye mu bwoko kandi cimfu nazo zenda gusa murakoze cyane hanyuma nko kumuvandimwe yarabivuze n'ubushize nko twabivuze kwiyahura ni ibintu bisanzwe kubera ko buriya uza kwiyahura kuyambura ubuzima ariko uwo waramaze umuntu w'indani aba yaramaze gupfa waramaze kwiyanga rimwe na rimwe hari ibibazo bitandukanye biba byabiteye ariko kandi nyine niyo tubivuze gutya tetuba tubihamije kubera ko haba hari inzego z'umutekano ziba zigomba kubihamya sikavuga ko umuntu aba yishe cyangwa se yijwe ariko kandi izi nimpfu zidasanzwe mu banyamurenge ni ibintu bisa nkaho ari bishasha tutari tumenyereye nk'uko ubushize byarabaye hano tubivuze benshi ntibabyumvaho kimwe ariko kandi kuba biri kugenda byiyongera biza bigaruka ni ikintu abantu barabakwiye kwibazaho biraterwa n'iki ni bwa buhunzi byenda kuba twaratakaje igihugu turi mu mahanga tugahura n'ubuzima rimwe na rimwe bushobora kuba bwatuganisha no kuyambura ubuzima biraterwa n'iki twese twakwibaza abadukurikirana kwibaza rero izo mpfu ni ibintu twari dusanzwe tumenyereye cyane cyane mu bihugu byateye imbere niho twumva ko abantu bakunze kwiyahura twareba n'ubushakashatsi uburyo bugenda bigaragaza umubare w'abiyahura mu bihugu byateye imbere uburi hejuru cyane ariko ku bihugu bikiri mu nzira z'iterambere cyangwa se mu bwoko bwacu bw'abanyamurenge rwose ni ibintu tutari tumenyereye so mwebwe mubona biterwa n'iki birava kuki ariko wenda ukiraho wenda kandi twebwe hari n'ikindi twemera cyane akenshi iyo tuvuga ngo urushiko umuntu akaba yashikwa umuntu bakamuteza uwo mwuka kugira ngo ubwe yice hatabayeho kwa kundi waruvuye gusobanura ko umuntu aza kwica uyu nguyu umuntu wo hanze yaramaze gupfa umuntu w'imbere iyo amaze kwiyanga cyangwa se amaze kuzongwa n'ibibazo bitandukanye ariko kandi icitwa urushiko kibaho ariko niba kibaho abanyamasengesho nabo babaho kubera ko uyu mwuka utahagarikwa niba ari urwo rushiko kugira ngo abantu bareke gukomeza gutakaza abantu muri buno buryo bubabaje cyane kandi busa n'ubutari bumenyerewe akenshi ruguru igikorwa cyo kwiyahura kenshi wasangaga nyine carabaga nko ku muntu ufite ubumuga mu mutwe ubana n'ubumuga bwo mu mutwe cyangwa se ufite ikindi kibazo cy'uburwayi cyangwa se nk'umugabo wenda w'imfuriyo yakoraga nk'ikintu kibi agahunga umugayo ugasanga yitaye mu ruzi cyangwa se yimanikishije umugozi ni imfu zitandukanye twagiye tuzibona mu buryo butandukanye ariko kenshi zakunze zagendaga ziba cyane cyane no ku bagabo ariko kandi ikintu cy'abagore mwiyinga rimwe abagore babiri mu buryo bwo kwica ubwabo nk'uko bivugwa ni ikintu rero gikwiye kugenzurwa mu buryo ubwo aribwo bwose abantu bakamenya uyu mwuka ikiri kuwutera hanyuma namwe mudukurikiye muraza gutanga ibitekerezo ibi bintu murabibona gute ibi bizaba biri guterwa n'iki kugira ngo izi mpfu nazo zibe zadutse muri ubu buryo none turebye no ku bushakashatsi mpuzamahanga bw'ikigo cyitwa World Health Organization ni ikigo cyita ku buzima ku rwego rw'isi ubushakashatsi bwakozwe umwaka ushize ku minsi 28 z'ukwezi kwa munani umwaka w'ibihumbi bibiri na 2023 bigaragaza ko buri mwaka abarenga 77,000 bose bapfa biyahuye urumva ko iki ni ikibazo n'icyorezo isi ifite ibiri kuba mu banyamurenge biba n'ahandi urumva umwaka 77,000 bamburwa ubuzima biyambura ubuzima ubwabo kandi muri abo abanyamurenge nabo barimo n'abanyamurenge barimo ahubwo se uribaza uyu ni umubare wamaze n'ubushakashatsi baba bakoze bagafata sample ariko hari ahantu henshi rero ubwo bushakashatsi budakorwa bivuga ko ariyo mpamvu bata estima bahita bavuga ngo ni uyu mubare bavuga abarenga 77,000 n'aba rero barimo kwiyambura ubuzima bose baba barimo urumva ko n'icyorezo kiri ku isi kandi kitoroshe
bivuga ko abantu bafite ibibazo byo mu mutwe hari hakenewe ko haba urugo haba umuryango twari dukwiye gutekereza cyane cyane ku bintu bijyanye na counseling abantu bakaganirizwa kugira ngo bividure ibibarimo ikindi cyane wakwibaza dufite amatorero dufite abashumba dufite abayumbe nkuko mwaramu bivuze twari dukwiye gufata umwanya wo gusenga wo kubwiriza ariko kandi twegera abantu twegera abakristo tubaganirize tumenye ibibazo bafite batazavugira hari mu miryango batazavugira mu matorero cyane cyane abashumba begere abakristo babaganirize kubera ko turi mu isi aho abantu benshi bananiwe bafite ibitekerezo biri ku rwego badashobora gukontorora rimwe na rimwe ugasanga bariyanze hakaza no kubamo ibibazo byatuma bamwe na bamwe biyambura ubuzima. Okay, reka dukomereze kuri ano makuru y'i Bugande. Ibintu birimo biraba bisha ku banyamurage kuko bitasanzwemo ariko nta gisha gihari kwiyahura bibaho kandi bitewe n'impamvu wenda za stress abenshi nizo zituma biyahura ariko ntekereza ko mu banyamurage tutaragira n'ibibazo byatuma tugira stress kuko turanakijijwe kandi umuntu ukijijwe ni gake utekereza kwiyahura kuko ni cyane uvuze gucyo ibibazo turabifite nta bundi bwoko ufite ibibazo zotuma twiyahura biratandukanye stress stress yatuma wiyahura ku rugero nk'iyi ho nyine n'imyaka y'ubuhunzi kwicwa muri buri nzira z'abanyamurenge zonyine ariko se ni hehe wabonye ubonye umuvandimwe wawe watwitse bamutwitse bakamurya ico ntishatuma wenyine wiyanga ukiyahura urese ikibazo cyatuma wiyahura cyonyine nico wananiwe kwakira utitaye ku buremere ubunini cyangwa ubutoki kandi ndashobora kunanirwa kwakira wowe ico ushobora kwakira cyangwa se wowe ukananirwa kwakira nje wica na kwakira. En fait, ugiye ubona habe na muri Kenya turi. Do ibi ukiri naho bofisi ikibazo warumbajije. Ibindi bibazo ibindi aba ubwo kubona bufite ibibazo tutagira bwo bukuye kuba bwakuyahura no guhe kwisi. Urabona umuntu ukijijwe nje nabigaruye mu muco, umuntu ukijijwe. Ntabwo yagera ku rugero iyahura kubera ko ibibazo duhura nabyo dufacing dufite uko tubikomfortinga duciye mu kwizera twamenye Imana none se yo hajemo icitwa rero urushiko kandi urushiko nta kimenyetso rugira urupfu rw'urushiko no bavuga ngo baramushitse mu mategeko ntacu werekana ikintu kidafite prophet kwebwe abascientifique ntitucemera hanyuma abanyamwuka ubwoko wari wabushizega mu mwuka bwose nabuze kwizera mu buryo bwa religion abanyamurenge n'abemera mana kandi hafi navuga 99% usanga baba mu ikanisa bumva ijambo ryagombye kubakomeza no mu gihe baciye mu bibazo bakamenya uko bahangana nabyo ariko ikintu cy'urushiko habe n'iwacu twumvaga mu mwuka baturanye umuntu yapfa ngo bamuroze ngo byagize gutya ibintu by'amaruzi nta nubwo byabaga mu banyamurenge gusa kino kintu ne tukivuga gutya ariko turebe kubihakana no kubitindaho yes kuko abantu bacu bakeneye amakuru tureke gutinda kuri discussion uya umva ukire iyo dusize ikintu mu nzira akenshi n'aya mabuye dutegwa cyangwa se message n'ibindi rimwe na rimwe ni ikintu duca hejuru nti tukigane ndetse nabo ngo babe batatangiza ibitekerezo hariya muri comment ariko kandi wari bunambajije ikibazo ciza ngo ni ibihe bibazo umunyamurenga afite byatuma yiyahura yes niba ari ntabyo rero dufite hanyuma uko kwiyahura kukabaho hagomba kuba hari impamvu iri gutera izo mpfu zo kwiyahura eza kije kitagira ibimenyetso arico camarozi uwo mwuka ushobora kuba uhari hanyuma rero wanibaza kandi akenshi usanga n'aba bagore bari gupfa wakurikira amateka y'imibanire yabo n'abatware babo ugasanga nta kibazo bagiranaga n'umugabo ku buryo twavuga ngo wenda ibibazo by'urugo biramuremeje ahubwo abenshi biyabura kubera iby'urugo uri kumva abenshi usanga mu yandi moko umuntu yiyica kubera ko afite imibanire mibi n'uwo bashakanye cyangwa se akicwa n'uwo bashakanye kubera imibanire mibi ariko banga busanga ari umugabo n'umugore babanye neza yewe n'umugabo nta ruhare afite mu gupfa k'uyu mugore wiwe hanyuma rero uwo mugore ko gupfa kwe bigatera urujije niyo mpamvu tugaruka tukavuga ngo icumuka rero w'amarozi gishobora kuba arico. En fait ikibazo dufite kandi abadukurikiye hamwe baza batwihanganira tuvuga amakuru kandi bibaho ibidukora iyo bikunze mukagera kuri tere na karusho iyo bidakunze muyambaza bahari murabibona ko bibaho izi ntabwo ari televiziyo lokale z'igihugu mu buryo usanga zifite abaraportere ahantu hose mu bihugu ngo mubwire ngo umuntu ngo agende agere hariya ariko hari n'ikindi ugarukaho tugatekereza ko turavuga uko byavuzwe
umuntu bamusanze yiyahuye mu nzu afite igishora mu ijosi bivuga kuri abiyahura nyine umuntu akarereta kugeza apfuye imiryango irakinze hariho amakari n'ibintu yateguye yaki nimba ariko byagenze nta handi hagaragara ko umuntu yo bace mu idirisha cangwe mu gisenge yaba yiyahuye of course andi makuru hishe hirya yayo yamenya abo babana swate umutware we cyangwa inzego z'umutekano zikora investigation tugaruke Uganda kuri aba bantu bahiriye mu nzu bo bavuze ko ari inkongi y'umuriro siriku yabaye amashanyarazi arabafata nasoma itangazo ry'umuryango w'abasegege babyanditse bavuga ko habashije kurokoka mu mubyeyi umwe ariko batazi umubare w'abana afite ariko babiri babuze ubuzima so babiri babuze ubuzima nabo nabagabo nabagabo kandi nabagabo bakuru wenda aho ngaho gusa twababwira ngo bihangane n'impore ku umuryango w'abasegege ndetse no kubanyamurenge muri rusange sirkwi ibaho ariko kandi no kuba preda mu bikoresho dufite byose bishobora gutera risque no kumenya uko dushobora kubyirinda uhereye kuri gaze dutekeraho iyo yikoresheje nabi twagiye tubona abantu bishwe n'imbabura bashize kuri sima bwaca bugasanga bapfuye gaze ziturikana abantu iyo utayifunze neza so n'umuriro urabona insinga zino nsinga rukundu zishishuka zikaba zatera amasirikwi noneho hari n'abatekera ku maresho nk'abantu twabaye bukava hariya za kansayo twakoreshaga amaresho igihe yagize sirikwi yagombaga kuba yahitana abantu abantu bamenye rero kwirinda amarisike mu bikoresho n'ibibazo byose bishobora kuba byateza ibibazo nk'ibyo uburyo bumwe kandi nini kintu wenda wa mugani gapangwa bivuze neza ko itangazamakuru n'imbone ya rubanda n'ijwi rya rubanda abantu nibafate ubumenyi bw'ibanze kandi ibyo ngibyo ntibisaba kuja ku ishuri woja no kuri YouTube ukavuga ngo igihe yabaye inkongi y'umuriro nakwirinda nte ibyo nabyo tugende tubyiga kubera kuko turi mu nzu zirimo izo gaze ikindi gaze n'ibinyakanye ni gute nakwisova by'ibanze uburyo yeye no kuvuga ngo first aid ikintu cya mbere ushobora kwifashisha kugira ngo urebe niba hari ukwirokora ushobora kugira cyangwa se ukarokora benshi rero ibyo byose kubera ko turi mu nzu zirimo ibyo biturika ibyo bitwica dukwiye rero no gufata amasomo byibuze y'ibanze y'uburyo bwo kwirinda by'ibanze buriya cyane cyane nk'urubyiruko bagenzi bacu agomba kubaza hari umuntu gaze ishobora kwaka akamanika amaboko akananirwa gusohoka akananirwa no kuyisohora ariko rero ubwo bumenyi buba bukenewe kubera kuko twageze mu mujyi urimo izo nzu zirimo amashanyarazi urimo izo nzu zirimo gaze ibyo rero tubyihuguremo ku buryo uramusubize n'ikibazo ushobora kugerageza wenda hakabaho gukomereka hatabayeho kubura ubuzima cyangwa se ukaba warinda abantu gukomereka ndetse no gutakaza ubuzima muri accident nk'iyi ya reka dutange mpore kuri iyo miryango nkuko byagiye bivugwa umwe yari nyirirugo undi yari umushitsi mu masaha yo mu gatondo mu gihe abana bari bamaze kubyuka umudamu arimo gutegura icyayi so hari ikintu abantu buriya bashobora kumva barimo kudukurikirana bakibaza iske hari uburyo umuntu ashobora kwirinda impanuka impanuka ibaho tubona ababura ubuzima banyereye muri dushe ibyo ni ibintu bisanzwe hari abakora impanuka z'imodoka hari n'indege mu kirere zirahanuka twabonye ejo bundi perezida wa Irani hari yese abura ubuzima ari impanuka so amashanyarazi asanzwe abaho n'ubushize twabonye hano mu ruganda rwa gaze hano muri Kenya abarenga hafi 40 harababuze ubuzima abandi barahakomerekera so iyo tuvuze kuba wakwirinda impanuka byenda abadukurikirana bakwibaza byinshi ariko kandi impanuka ije abantu barayakira hari ibyo ushobora kwirinda hari n'ibyo utakwirinda ariko kandi dutange mpore kuri uwo muryango wabuze ababyeyi ariko mu makuru twaje kwakira mu bo twavuganye navuganye n'abantu barahari imbarara bivuga ko amakuru ari kuvuga n'uko ashobora kuba hariho n'abakomeretse batabuze ubuzima nubwo ntamenye umubare wabo rero umuryango wose w'abanyamurenge umuryango wa bugufi kubabuze imiryango twabaha pole bakihangana gusa hari aho twari twicaye ejo barimo baganira bavuga ngo ariko muri iki gihe kuki impfu zabaye nyinshi mu busanzwe niko byari
byari bimeze cyangwa ni muri iyi myaka impfu zishobora kuba zariyongereye. Bamwe bavuga ngo byenda ni technology umuntu arapfa isi yose ikabimenya, ariko byenda kera hose abantu bari basanzwe bapfa. Ariko se niko bimeze impfu zishobora kuba zariyongereye, ariyo mpamvu umunsi ku wundi haba Kenya haba hanze haba impfu twari tumenyereye byenda n'inkizi z'intambara cyangwa abakuze nabe ni warwaye umwe ku ijana, ariko ubu nyine impfu zareze umuryango muri rusange w'ijana. Ariko ndatekereza ko icambere ho nyine nibyo twari tuvuzeho kubera itumanaho umuntu nyine agwa uvira twese tukabimenya ku isi hose uburyo bwihutisha amakuru, naho umuntu yagwaga mu mibunda bakandika urwandiko ruja mu minengwe kumubika rukazashika wenda mu minsi itatu mukazaja kuja kwanama umuntu yaramaze gushingurwa. Ariko kandi n'impfu zishobora kwiyongera wenda point yanjye, ariko kandi nazo zigiye zitandukana ntaza pisine twagiraga ariko abantu bagwaga mu bisima by'amazi amaxida yose amaxida twaragiraga inkongi z'umuriro w'amashanyarazi ntazo twagiraga ariko abagore bahiraga mu bisambu abagabo bahiraga mu bisambu inzuri zaruzuraga zigatwara abantu ahubwo uburyo zarakubitaga ndetse mu mugi haba n'inkuba nkeya sibyo. Ariko nyine bijye twavugaga abantu tugira ubumenyi n'abantu bakora ingendo bakoresheje indege yo mwinjiye mu ndege ikintu ca mbere yo kwihaguruka baravuga ngo mu gihe haramukabaye impanuka exit naha wakora iki kabone nubwo abarokoka ari umubare urambara iki nugwa mu mazi uragenda ucira amazi buke. Rero bijye bari nko kubahereza amakuru y'ibanze mu gihe wewe ubishobora kubikoresha bishobora kukurokora. Ariko impfu yes zariyongereye kubera ko twiyegereye ibintu byinshi byica kenshi cyane bavuga ko indwara tuzikomora mu byo turya, ari nayo mpamvu ibyo twaryaga by'umwimerere bitari bifite produit chimique iwacu twaryaga ibiryo byimejeje byiza ubutaka butarimo ifumbire ariko mu mishasha niyo mpamvu ubona n'impfu ziyongereye n'indwara ziriyongera. Hari indwara nyinshi twasanze mu mijyi zitabaga iwacu ariyo mpamvu muri rusange ibyo twagenda dukora byose tuzo dukora duture duhige duhinge dushakishe ariko n'ubundi tuzo dukomeza dutekereze ko muri gakondo ariho honyine dushobora kuba ndetse n'umubare w'abapfa ukagabanyuka. Ariko nanone kandi uvuze gutyo gakondo uvuga ni yicaro ya kera ariko iwacu naho hari gutera imbere ayo mavuta basigaye bayakarangisha ayo mashanyarazi basigaye bayafite ni ukuvuga ngo rero n'iwacu ko haratera imbere tuvuga gakondo ahubwo abantu muri aho muri hose buriya n'uburyo bw'imibereho. Icyo nari mvuze nubwo iterambere ryaza rizatinda kugera mu butaka bwa kiriya gihugu iwacu turacyafite ubutaka bw'umwimerere budakeneye ifumbire ndiyo amavuta wayakoresha ariko n'ubundi ibiryo ubwabyo bizaba bikira ibiryo by'umwimerere bizafata igihe kinini iwacu yaracari navuga ko ari ubutaka bukiri vyereje butuwe gakeya tuzahinga imyaka n'imyaka tukiga ibiryo bitarajamo ifumbire. Ariko matatumwa naye nkazi bazatewa amaperserine n'ibindi ibyo byose urabizi ko n'ubundi ariko inkazi iwacu ntabwo zivurwa kimwe n'izi zo mu mishasha havurwa inka yarwaye itarwaye ishobora guterwa rwa rushinge rw'ikibagarira ikarinda isanzwe inka vaccine ushobora no kugurisha mu isoko veterinaire atabanje kuyisuzuma ngo arebe ko yatewe vaccine y'icyorezo icyo ari cyo cyose agapfunya iki byose kubera izo ndwara zaje gutera mu nka zikamara inka abize rero bazanye igisubizo bazana imiti izi vaccine mbere yo kuzisuhurira ahantu runaka abagabo bacu barabahanga cyane bagazaje gusura kuvuga ngo kurura musozi rero agapfunye urumva rero arabazanye ico gisubizo ni byinshi rero kadukomeze wenda reka utuyoboye mu kiganiro tuje ku rupfu rwa Major Thomas ni mu majoro mu bwoko bwa Nyamurenge wakoreraga Police Nationale Congolaise witabye Imana muri no minsi ishize aguye muri Demiape Kinshasa. Urupfu rwe ni urupfu rubabaje nk'izindi zose tubona zakarengane. Mu minsi ishize twagiye tubona abafata abasirikare benshi abasivile abapolisi bo mu bwoko bw'abanyamurenge ndetse n'abatutsi muri rusange ariko kandi bitwaje bamwe ko bashaka kuba bakolabore na M23 cyangwa se IFC kuri none bagafungirwa hariya Kinshasa bagera Kinshasa Demiape ni renseignement militaire bagera Kinshasa abo bantu ntibabemerere kuba baja kuburana babwira ico bafungiwe babe bazana abavoka baburanire ica kabiri bakababuza kubona ubuvuzi umuntu akaba yagira ikibazo muri kasho cyangwa muri prison kugeza abuze ubuzima uyu mugabo agifatwa kwabikoze nkuru sinzi nimba wibuka Etienne
ndetse nagize amahirwe mvugana na bamwe muri famiye ye tubabaza impamvu bashobora kuba bamufashe basobanura ko mu by'ukuri yagambaniwe n'umwe mu basirikare yitwa no mu nkuru hari inkuru banditse uyu munsi yitwa Colonel Jobe. Uyu nguyu yavuye mu bamayimayi ubu ngubu ni umukoloneli ariko agakorana na Wazalendo agasubira akaba afite influence cyane kuri Demiape ari mu bamugambaniye inufa bari mu nama yitabye telefone bituma ngo basuspecte nawe bamugendaho kugeza bamugije hariya kuri none yitabye Imana hari abandi twarimo tuvuga ejo bundi nka Colonel Gerard arafunzwe nawe ameze nabi hari abandi twagiye tubona amafoto benda gupfa batabona n'ico kurya. So ico ni ikibazo nk'itangazamakuru juste ni ugukora ubuvugizi ku bantu baba bafite ububasha bwo kuba bavuganira abo bantu haba mu buryo bw'amategeko cyangwa mu nzego za leta abafite ijambo bageraho ngaho bakarenganura bene wacu bakareka gukomeza gupfa ubwo rupfu rw'agashinyaguro gufatwa ntacu bazira kurengana bazira uko baremwe banagerana hariya nanone bakabura uburenganzira bwabo bwo kubaho kuri none uyu mugabo nawe akaba yitabye Imana reka twihanganishe nawe ni umusegege by the way umuryango w'abasegege n'abanyamurenge muri rusange cyane ko bavukana bose mukomeze mwihangane kandi tekereza ko ataranashingugu ntabwo arashingugu murambura cyari muri morgue birababaje cyane rero nibyo bibazo duhora tugarukaho leta ifite byivangura muko ndetse no kubayikorera yewe. So urabona ko kuri none nimba ariho revolution muri kiriya gihugu cha Congo cyane cyane muri est ikintu cya mbere muri revendication yabo bashira imbere ni tribalisme yaje umusirikare ukorera igihugu umupolisi umusivile mu nzego za politiki bakamureba bakamwita umwetranger kubera morphologie yiwe. Uyu mugabo mu by'ukuri apfuye tutazi ngo niki bamujije ako ubwo rupfu mu rupfu atarakarengane. Urakoze bwana Bonfils. Urupfu kubivuze nakarengane kandi haba mu bwoko bwacu cyangwa no mu yandi moko ntabwo ariwe wa mbere uguye muri gereza z'abakongomani mu gihugu cyacu ariko kandi kubera ko twebwe ari umwihariko aba yasize ubusa aba yarenganye azize uko yaremwe twagiye tubona n'ubushize ba Bonneri ndibaza ko baguye hariya za Kinshasa nabo bapfuye mu buryo bw'amaherere mu buryo bw'akarengane. Ikindi kandi dufite abasore abagabo abamama bafunzwe ari benshi cyane turebeye duhereye ku bantu batandukanye bagiye bafungwa bazira ngo abango nitwirwaneho ngo abanitwirwaneho abantu b'abaturage bagera za Uvira bagera za Bukavu harabafatiwe hariya mu Minembwe barafunzwe babayeho nabi ntibagaburirwa nubwo ubwoko bwacu bwahagurutse bugerageza gukomeza kubitaho kubasura kubashira ibiryo ariko habaye gufungwa ku bwa leta abagipfa ni benshi. Ikindi kandi turebye muri politiki ihari ejo bundi perezida cyangwa se urukiko hariya muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo itegeko ryaremejwe byo guhanisha abantu igifungo cyo gupfa harimo ba Mwanga Cucu nabo nta kindi bazira nuko bakomoka hariya muri Noro Kivu kandi bazira ubututsi bazira babita abanyarwanda bazira abaribo. So kuba n'itegeko rero ryasohotse babona baba bagomba gupfira muri gereza ariko kandi hanabo bazicwa ku mugaragaro kuko n'itegeko ryamaze kuja hanze nubwo batavuze uburyo bazagenda bicwa ariko kandi ibyo ni ibintu bibabaje kugira ngo umuntu azazira uko yaremwe umupolisi wakoreye leta warufite iranka warufite fonction warufite akazi ke mu buryo ashobora gufungwa azize uko yarimwe hanyuma akaba yagwa muri gereza nakarengane karenze kwemera. Ahubwo abantu bashobora kwibaza ijambo nyakubahwa president Felix yavuze yamamaza aravuga ngo bagiye gufata abainfiltre bari mu gihugu agenda barangiza gahoro gahoro yabivugiye uvira. Abantu bashobora kwibaza iyi ntabwo ariya promesse yatanze ashobora kuba arimo gushira mu bikorwa
Ibyo birumvikana mu byukuri nk'uko mwarimu uvuye kubivuga twese dutangira dutanga mpore ku muryango wanjye kwigendera kandi mu byukuri muri politike nta jambo ry'ubuhubutsi ribamo gusa ngo ryagwe hasi nubwo ngo ikintu cyose umunyapolitike avuze kiba kigomba kwitabwaho kandi abagomba kugisohoza ubu ngubu nta waba gishidikanya ko bamwe mu bwoko bw'abatutsi bicwa bakagerekwa akantu gato kugira ngo abe yakwicwa bicirwaga mu ibanga bakicirwa muri gereza kiriya gihano rero kugishiraho cyo kwicira umuntu mu ruhame noneho barashaka gukura za mpfu zakorerwaga abakongomani bose batarebera muri gereza bakazizana rero nonese nko muhangacucu waba ngo arazirikiye yakatirwa nk'ubu bamukatiye urwo gupfa kabone nubwo ataricwa kugeza ubu ngubu wenda dusenga Imana urebye ubuzima bwe uburyo bumeze umubiri yari afite n'ubundi nuko babona ko uyu munsi bamushize kuzuba bakamurasa ni nkaho baba bamurokoye iriya ngo bamushizeho ariko aratesetse uyu majoro waraye witabye Imana mu by'ukuri twihanganishe famiye ndetse by'umwihariko abo tubana hano nk'umuvandimwe Revera Mataratara abo yarabire base wabo ba Pasteur Espoir bose turabihanganisha kuko turi ku musozi umwe nabo ariko kandi uriya yari umugabo w'igikwerere umugabo muremure hanyuma afungwa nabi ni ukuvuga ngo baje no kumenya ko yapfuye agize iminsi ine yapfuye noneho ukibaza n'ikindi kandi ugasanga akenshi muri byo ntibyaja jambo rya faci ni ukuvuga ngo ni bwa bugome n'ubundi ni kwa kwicwa n'ubundi rero ahubwo iyi revolisiyo yari ikwiriye kubona imbaraga zikomeye cyane kugira ngo icungure abakongomani babeho bataryana baticana hatariho kuvuga ngo umututsi uyu nguyu kandi iyi revolisiyo iciza cyayo ugende urebe narimo nkurikira ikiganiro cy'abasirikare b'i ripoti nzava muri FDL abandi bava muri FARDC abandi biyunga kuri AFC FDL nta FARDC wa mugani bose nabazarendo nico kimwe umuntu akakubwira ngo jewe nari mu gisirikare ndo mukongomani ariko interahamwe zandushaga agaciro muri FARDC urumva interahamwe ni abanyarwanda ariko zikabwira umukongomani ngo uri umunyarwanda wumve nk'ico kintu ubwazi interahamwe tuzi ko atari ubundi bwo kora abanyarwanda sibyo zarangiza zikabwira abakongomani ngo mwebwe tuzabica muri abanyarwanda urumva iyo ideoloji iri kuri bura butaka hanyuma bwana nk'uko wari ubivuze n'ubushize twabivuzeho ijambo nk'iryo riba ryavuzwe n'umuyobozi wo ku rwego rwo hejuru nka perezida Felix Tshisekedi yareka kugira ingaruka icya kabiri ibigiye biba inyuma yabyo ntawahakana ko bitari gushyirwa mu bikorwa ikindi kandi tukiri aho twaza kureba twagiye tureba abasirikare bagiye bapfa bakaribwa bakicwa bakama inzobe bakabongo nta nkurikizi n'imwe leta ibe yagira interivasiyo runaka kugira ngo bakurikiranwe ababikoze babe babiryozwa urakurikirana nde ni ukuvuga ngo Tshisekedi yikurikirane se ubwe yarakurikirwa nande uyu nguyu ubikora ahubwo turetse no mu banyamurenge urabona ikibazo kiri hariya ni cha leadership mbi dore ejo bundi baciye umunyakenya umutwe ngo ari suspecte kuba ashobora kuba umunyakenya afite idea kenya barayerekanye bamuca umutwe so biriya bintu birimo birerekana faiblesse totale ya guverinema ya Tshisekedi so ugiye muri ituri ukareba irimo kwakorerwa mu by'ukuri wavuga iki gihugu gituwemo abantu gifite ubuyobozi ibyo ari byo byose hakenewe impinduka kandi impinduka zizava mu rubyiruko n'abafite umubabaro w'ubwo buyobozi yose kandi ukirabwa na Bonfise hari ikintu twatekereza turebe bene wacu bari mu magereza ufashe abanyamurenge ugafata abafunzwe bazira M23 bavuga ngo bafatikanije na M23 bavuga ko ari abantu bagasa bakabakaba muri za hagati ya 200 na 600 abona abafashwe bazi ariko byinda hari n'abandi bagiye bafatirwa ahandi mu buryo butazwi iriya timu yafatiye Bukavu barimo ba kwa major boss ni koloneli ubu nyine basabigaba w'abagunga ni benshi barimo hariya kese zabo bagombaga kwitaba inkiko bagatangira kuburana hanyuma intambara ya M23 yongeye kubora hariya muri noro
kese zabo barazibana barazihagarika ubu ngubu ntawuzi ngo bazitaba ryari ariko nuri muri gereza atangira kuzira ibyasigaye biba yarafunzwe ya niko ibyo nagiye kuvuga rero ikibabaje rero nuko mu ifungwa ryabo bantu benshi harimo bamwe muri bene wacu nibo babagambanira nibo babafungisha nibo babita ayo mazina kubera ko ibukavu abanyamurenge baratuye baragenda uvira baragenda goma nuko ariko igitangaje nuko usanga bamwe mu banyamurenge cyangwa bamwe muri zanoroka ivuba ari abasigaye bitanwa n'abanyemera ariko bagenda batungira gatoki uriya nitwirwaneho uriya akorana natwirwaneho indi nkuru ibabaje nuko wabonye na nk'ibyo waruvuze bya president Fashi bitakwira nawe aheruka kubyigamba ko yahagarise indege ija mu Minembwe iriya agence yari yatangiye ngo ni Minembwe wat yakoreraga kuri Goma yajanaga ibiryo n'ibiki aho baje kuvuga ko ntabwo ari ibiryo itwara aho bitwara imbunde n'amasaso zahagurukiye ku kibuga haba Bukavu cyakadutu cyangwa hariya kuri Goma bakoze control hari igisirikare cya leta ibiryo bije mu Minembwe muri ya gahunda n'ubundi yo kugerageza kwica guhonyora no gukomeza ku kandi bikitura mu Minembwe munsi y'ubuyobozi n'ubundi bwa leta bigaca muri FARDC bakabireba bigahabwa abaturage bireba ukibaza ese iyo ngo iyo ndege yitura mu bishabo yitura hehe none ugasanga nk'ibyo ni kwa gushaka icyambere baradusenye nyuma kudusenyera badufungira amayira badusigira inzira y'indege iya nzira y'indege niyo yatuzaniraga guhera ku munyu ku isabune kugera kuri buri kimwe cyose abatabazi bari muri diaspora hirya no hino baravuga nundi tuzabona ababyeyi bacu bicwa na bwaki bicwa n'imbeho batangira kohereza buri kimwe cyose noneho wa mugambi n'ubundi wo kudusenya no kuturimbura niwe n'ubundi waje ku yindi ntera bavuga no aba bantu bamaze kuyubaka ko barahinga ko bareza ikindi kandi aba diaspora babo guhara uburyo bari kubafasha iyi ndege rero nayo tugomba kuyihagarika icyo gihe n'ubundi ni muri zanzira warubajije ese ibyo bwana Gisegeti yavuze ko bazagenda bica umwe wakwibaza ni gute abayobozi barimo nka babitakwira cyangwa bashobora guhaguruka bakagira uruhare cyane cyane mu kurwanya indege iza mu Minembwe no gushaka uburyo n'ubundi bakomeza gusonzesha abanyamurenge ari nako kandi bakomeza kutugabaho ibitero dore ko umugambi usa nk'uwo bapfubanye ya niko bimeze gusa ni ubuvugizi abantu bahaguruke rwose babishoboye dufite ba Lazare barafunzwe abari inkingi z'ubwoko barimo batabara n'abandi kandi murumva ko ayo maprizo yajemo ikindi kintu cyo kwica bintu yaza ndagira ngo nabara cyari bintu kuri ubu ngubu bintu nuwe cyangwa bintu nukamwe yoboka igihe yigeze nawe gucuruza arafatwa yaje kugurwa aracyafunzwe sinibuka ariko abandi bafunzwe mbere ni bari abadada bafunganywe n'abandi benshi bari abafatwa bakoze yo kumwitabitswe mu butunzi murabona ko bazanye umugambi mubi cyane wo bagenda bica abantu munyemere rero tusoreze inkuru yacu ku makuru yitezwe na benshi y'imirwano igize iminsi hariya muri North Kivu ndetse ubu navuga ko imaze kwinjira muri side kuko Kanyabayonga ubutaka bwayo bugenda bukora hariya za Lubero winjira muri side Kivu so amakuru dufite uyu munsi ku minsi 3 muri iki gitondo nuko Kanyabayonga habyukituze ta mirwano iraba wenda ishobora kubyuka amasaha tutazi kubera ko biravugwa ko hari asantire Kanyabayonga harimo ingabo za leta ya Congo FARDC na bari abakora na bazalendo FDLR ingabo z'u Burundi ariko kandi aho M23 iri mu nkengero donc bari hagati yabo barabagose ahantu ku birometere 8 kugeza kuri 15 no muri centre ya Kanyabayonga urumva ko abantu bashamiranye umwanya wari wose imirwano ishobora kubyuka kandi irakomeje ariko abadukurikirana ico tuhora tubasaba no gukora subscribe amakuru turakomeza tuyakurikirane kandi twababwiye ko noneho ibyari byatumye dusa n'abatuje byarangiye tugiye kuza tubaye inkuru nibikunda haba mu gitondo na nimugoroba tubahe update ko habyutse nuko
hiriwe sinzi bagenzi banje rero niba hari comment mufite cyangwa andi makuru yaba twika ari updated tuyatamika abantu hanyuma dusoze kugira ngo abantu tubare kurebaje mu yindi mirimo ndibamara umwanya wabo bakurikira. Yes, hanyuma nkuko wari ubivuze amakuru ari kuvugwa nuko nubundi kanyabayonga M23 ifite strategy idapfa guhita yinjira ifata umujyi kuko nta numumaro cyane cyane ubu hari abaturage ikeneye abaturage ari nayo impamvu kenshi cyane ifata uduce tw'ingenzi kakure yabikoze muri sake yafashe umujyi hanyuma wikuramo ijambo dutopu twose usanga nubundi ibikontrolora sake dufate kugeza kuri uru munsi FRDC ntabwo yinjira mu mujyi wa sake igarukira ku nkengeri kazira sibisasu n'ukuvuga ngo nubundi niko kanyabayonga kuri none nayo imeze baba baragiye bagiye bafata uduce twinshi dutandukanye tuba dufite icyo dusobanuye kugira ngo umujyi wa Kanyabayonga ube wa kontrolwa na M23 n'ikimenyetso gifatika nuko mwabonye ibimodoka by'ibitwaro biremereye bya FRDC bihunga n'iza SADC birimo n'ibya SADC kuba hari hamaze gufata uduce tw'ingenzi kuri Kanyabayonga ibisasu biremereye FRDC yaragenguye irahunga ndetse hari n'ibyaje kuraswa hari n'icyaje kugaragara mu mashusho bavuga ko ari cya South Africa cyaje kujya mu maboko ya M23 ikindi kandi nuko SADC mu minsi ishize yari yavuze ko bagiye gutangira kurwana ukibaza amezi atandatu arashize bari hari ngo nibwo bagiye kurwana ariko amakuru yizewe yavuye kuri tele yageze muri studio zacu nuko abagera kuri 24 bose basa SADC harimo Tanzania harimo South Africa bamaze bara bafashwe matekwa abandi bakitaba imana ndetse ngo bafuye harimo n'umuyobozi mukuru mu ngabo za SADC rero igihugu cya South Africa kikaba cyaje kwemera ko uwo muyobozi yapfuye ariko abandi ntibyavuga bityo rero urumva urugamba rukomeje kubakomerana ikindi kandi FRDC nuko yongeye gutangira kugaba ibitero bya bisasu biremereye ibirasa mu bice biherereyemo M23 kandi dore M23 turanye n'abaturage n'ubundi M23 dushingiye ku itangazo rya Kanyuka umuvugizi mu bya gisirikare bya politike nako yavuze ko nubundi FRDC iri kurasa ibitwaro biremereye mu baturage. Nayo makuru rero twabateguriye kuri uno munsi w'itariki zitatu ejo mu gitondo turi kumwe na nimugoroba cyangwa si umugoroba kora subscribe kuri Mend Mind TV, kora subscribe kuri MTV1, kora subscribe kuri BMC Radio and TV hanyuma ibindi mube mufitemo MB cyangwa Wi-Fi muzaza mubona notification amakuru muyakurikire. Mugire ibihe byiza rero naho ubutaha. Ciao.